imodoka baratangira baratongana, baratangira barasubiranamo. Batangiye gusubiranamo baratangira bavuga ngo ese uyu murambo kuki mwawuzanye mukawushyira muri iyi sare? Kuzi ku bene uyu muntu cyangwa bene uyu muntu wavuye mu mubiri mukamuzana mukamushyira hano, yuko ibi bintu byadukoraho, ibi bintu byadukoraho. Nkabasha kubumva basanga nsa nkaho naboze umubiri kubera igihe nari maze muri moroge, n'igihe Imana ubwo yari imirande mu bundi bushyashya muri icyo gihe ikiramo umubiri muzima cyangwa ubuzima buzima. Ubwo amazi yavaga mu mubiri akivapora cyangwa akihinduruza akamva mu mubiri akireka muri cya gishashi. Kubera natitabwagaho, kubera ko natitabwagaho kuko nyine bari nabo byabateye ubwoba bageze ngo ndi umuzimu, nzamura ijwi rigira ngo ese muranyitira iki umurambo ko ndi umuntu muzima? Muranyitira iki? Nongera narisubimo gatatu. Muranyitira iki umurambo? Muranyitira iki umuzimu ko ndi umuntu muzima? Ndi umuntu muzima. Muranyita umuzimu? Muranyita umurambo? Amajwi ko yabaye menshi, ndi umuntu muzima. Ndagira ngo mbere kuko ndi Imana ishobora byose. Ariko icyo gihe ntabwo iryo jwi niryo nabasha kuba nazamura ngo mba ndacecetse. Ubwo abaganga batangira n'abari bakora amasuku n'ibiki byose bagira ubwoba cyane, barirukanka. Birukanse baratangira baba bati se bino bintu nitubishyira mu itangazamakuru, bino bintu bishyire kure kujya mu itangazamakuru, bino bintu nitubishyira mu itangazamakuru ntibizatugiriraho ikibazo, bino bintu niduhamagara itangazamakuru rikabasha kuba ryaza gufata bino bintu, uyu muntu niba aza gutekereza ko twamushyize muri moroge ari muzima. Kandi moroge ubwayo ntabwo umuntu twamushyira muri moroge mu by'ukuri ari muzima, ntabwo bishoboka. Kuko turabanza tukatestinga tukareba n'ibyuma bikadufasha ngo tukareba yuko umuntu yapfuye. Si ibi bintu birashoboka nyine birabayobera, ariko ubu byari mu butware bw'Imana. Imana yo yarimo iranyuranya indimi z'abantu ibereka ko ari Imana ishobora byose kandi irahera cyane, ari isobanukiwe umwana w'umuntu. Muri icyo gihe marayika w'Uwiteka arakomeza kumbwira, arambwira ati mwana w'umuntu ugiye guhura n'ibizakugora byinshi, ariko nzakubera Imana, nzakurwanirira muri byose kandi nzakubera amaso. Ubwo muri icyo gihe abaganga bacyumva iryo jwi nibwo bahise bavuga ati bino bintu se tutashyira mu itangazamakuru, bino biraza gufatwa gute? Ariko ubwo icyo gihe biratinda b'abantu bakora cyangwa b'abantu bajyana bakora batwara abantu ku maburankari barantwara baraza bankoraho bankozeho. Nta muganga uri muri ankora w'abaganga bari bahagaze nka hariya kuri teri, ndimo ndumva ibyo bavuga mara ako kanya y'amajwi yabo mba ndayabuze, numva noneho si bakivuga. Ijwi ry'Uwiteka rongera riraza riransura rinyerekeza ikindi cyerekezo, rinjyana mu kindi cyerekezo rirambwira ati mwana wanjye narakuremye kandi ndagusobanukiwe, nagusubije mu mubiri kugira ngo ugende uburire abantu babwire ko ndi hafi kwizira ubwami bw'Imana, umucyo w'Imana ngo ngiye kurasira umucyo mu isi nkaza kuzamura abamenye kera n'abikweretse. Ndakugize umugisha kandi uko uzasenga kose nzumva gutaka kwawe, uko uzasenga ngo kose nzumva gutaka kwawe kuko ni yakugaruye, ngo kandi icyo uzaturisha akanwa kawe cyose nzakubera Imana ishobora byose nzagikora kwiyubahisha. Ntabwo ari uzagikora, ni njyewe Imana yawe uzagikora kuyubahisha. Uzanakambire nzakumva, uzasenge uzanyambaze kandi uzamvuge mu bantu benshi, uzavuga ukuri uzanyemeze mu bantu benshi, uzababwira ukuri ntacyo gabanyije cyangwa wongereye. Nzakubera Imana muri byose kandi nzakugororera, imirimo yawe
kizagurekeze kandi uzabiwe intsinzi kandi uzamukiranutsi uzasakuze cyangwa umvikanishe ijwi ye mu nzira nzajya mbana nawe muri byose. Ubwo muri icyo gihe ni mu bitaro bya CHK niho byabereye ibyo byose hano I Kigali. Ubwo muri icyo gihe abaganga nubwo rero batangiye kwati sino mutubishyira mu itangazamakuru batinya no kutanga kubishyira mu itangazamakuru bavuga ngo bino bintu nago twabishyira mu itangazamakuru bintu byasa nkaho abantu batekereza ko wenda uyu muntu twamushyize muri moroga ari muzima kandi bidashoboka ntabwo bino bintu byashoboka kuba twamushyira muri moroge ari muzima ngabeho keretse ubutsinzi ubutware bw'Imana niyo yaba yayigeze kubikora kuko natwe ubwacu twabanje gutekereza ko yaba ari umuzimu ngo dore umuzimu babanje gutekereza cyane ngo dore umuzimu nshobora ko ari umuzimu uyu muntu ankora teste byinshi cyane ariko ntabwo ndi umuzimu noneho benshi cyane wenda bageze ngo benshi cyane babe ati se ntabwo yaba ari muri koma kuko koma itandukanye no gupfa komitandukanye no gupfa cyane na namahuriro koma umuntu ubwo nkuba bwagiye kure umuntu ubwo bavugaga ati umuntu aremye mu bintu by'ingenzi bitatu ngo ubwonko umwuka ndetse ngo n'umutima ngo kimwe rero iyo cyahagaze ngo muri ibyo ngo umuntu aba ari muzima ariko byose iyo byahagaze umuntu aba yapfuye yavuye mu mubiri ubwo ngo ubwo batangira kuvuga ati se umuntu iyo umuntu yapfuye byose kaba yabivuyemo nta mwuka bafite nta mutima bafite nta n'ubwonko bafite baratangira baraganira ku muntu wagiye muri koma noneho umuntu wagiye muri koma ni umuntu upfa ubwonko bukajya kure cyangwa umutima ukajya kure ariko icyo gihe bya bindi bigasigara ari bizima ngo nibwo umuntu ajya muri koma akanakorerwa operation ariko ari muzima n'ibyuma kandi nabo ubwo babibona yuko umuntu yapfuye ngo kandi ngo barongera bavuga ati se ko twakoze ubusuzuma bwose twasuzumye byose tukabona umuntu yapfuye tukanafata n'ikirahure tugashyira tukamwasamura tukagishyira ngo hari ikirahure kindi sinzi nk'akantu k'akarahure kuko bavugaga ngo bafashe bagashyira ku munwa ngo kugira ngo barebe yuko ngo ka karahure ngo kazaho igihu ngo babona yuko nta gihu ngo kijeho ngo babonye ko kitajeho bahita babona yuko napfuye byarangiye navuye mu mubiri ngo bakoze teste zose babona yuko napfuye noneho ngo iyo umuntu yapfuye ubwo batangira kubiganira aho ncyumva iyo umuntu yapfuye ubundi amazi n'amaraso ngo biracika byamara gucika ubwo nta kintu kimwe kiba kibikomeje kuko nta buzima bugikomeje nta buzima waba urimo bigatangira guca mu mazuru cyangwa mu kanwa cyangwa ahantu hose hari umwenge ibyo bimenyetso iyo byose byabonetse umuntu ngo aba yapfuye yavuye mu mubiri ibyo byose rero ngo barabikoze basanga mu by'ukuri napfuye navuye mu mubiri babonye ko napfuye navuye mu mubiri nibwo bahise bagira bavuga ati ibi bintu yapfuye byarangiye ngo bahita bamanura bajyana muri moroge mu minsi itatu namaze muri moroge ariko uyu mubiri ni wari uryamye muri moroge nyerekwa cyangwa nk'uko turemye yuko umwuka usubira kwa nyirawo baraka uwiteka nk'ahubwo yafashe hari wa mwuka yafashe ubwo wa mwuka awuremamo indi shusho mbasha kuba nakwerekwa ibishwe amaso ya muntu wo ku isi cyangwa umuntu uri mu buzima uri mu mubiri mbasha kwerekwa ibyerekwa ryose nabasha kuba nakomeza kuba nababwira ubuhamya bwanjye ni burebure cyane noneho muri icyo gihe nibwo mu bitaro bahise bankura bahise bamvana muri ya sare bankizemo batabanjyana aho bita muri rijansi noneho barapima bakora test barapima
basanga umuntu basanze ndu umuntu ariko basanga mfite ikibazo cyuko naboze umubiri basanze naraboze nuko y'amazi mu mubiri yararimo arankamukamo kubera bwa bukonje bwa firigo arimo burankamukamo ubwo muri icyo gihe ubwo bwa bukonje bwankamukagamo cyamuciramo ubwo y'amazi iyo yamvaga mu mubiri kuko yagendaga kireka muri cya gishashi nari ndimo gifunze n'imashini byagendaga bikirekamo ku mubiri nyine amazi n'umubiri kuko byari bifunze ubona yuko nicyo cyateye yuko hari ngo niko babitekerezaga bakavuga ati kuko yaboze kubera ko ubukonje bwamushiramo bukivaporamo nk'amazi cyangwa bugahindukaho nk'amazi akamuvamo akajya hanze umubiri wajya muri wa mubiri y'amazi yajya muri wa mubiri yangiza akabasha kuba yabora nubwo rero bangenyeho bita muri rijansi baneye imiti ikomeza kumvanamo bya bintu by'ubukonje batangira kuncomekaza ogisijene mu mazuru bancomese za ogisijene mu mazuru zinyongera umwuka batangira kunshyiramo ibintu byinshi cyane kuko n'ibimenyetso hano nshobora kuba naba mbifite ndabifite ubwo muri icyo gihe barako witeka nibwo yambwiye ati kugabije isi unuzagira ikintu ugabanya ngo cyangwa wongera ubwo muri icyo gihe marayika arakomeza arambwira ngo genda ujye kuburira isi ubabwire ntacyo ugabanyije cyawongereyeho akazajya akomeza kuza kunsura ubwo ndi mu bitaro bancometsemo izo ogisijene ku munsi bambariraga 160,000 ku munsi wa kane 9:00 bya byuma biturikira icyarimwe bya byuma n'inamba ikintu cy'igishashi hano ku munwa n'ikintu nyine cyanyingiraga umwuka ogisijene ubwo 9:00 mareko uwiteka arangira araza aransura ndyamye mu bitaro araza arambwira ati mwana wanjye musuko barimo barakuvura bakongera umwuka wagarutse mu isi ngo kandi imana yawe naho yagiye imana yaremye isi n'ijuru naho yagiye imana yemeye kukugarura naho yagiye bya byuma byahise biturikira icyarimwe ubutsinzi bw'uwiteka ngo baratashye kandi butashye kuri wewe nubwo marayika witeka akomeze kumbwira ubutsinzi ngo bwawe ubutsinzi bw'uwiteka ngo butashye kuri wewe burutashye kuri wewe muri icyo gihe nibwo abaganga baje barayizamu baraza igihugu sinabasha kuba nazamura ijosi cyangwa nari imeze nabi cyane baravuga ati ese wa muntu ni umuntu nutse arapfuye kuko bintu bisa nkaho bituritse baraza basanga yikubise hasi nyine byamvuye ku mazuru araza bakora tesite basanga ni muzima inkuru yangira bayobera ariko bahise bayicucika kuko ubwo abantu batazatekereza yuko ngo bashobora kuba barakize muri moroge ndi muzima ariko ntabwo bakize muri moroge ndi muzima ubwo nabaye igihe kirekire rero mu bitaro kuri ibyo ndashima uwiteka ishobora byose byangaruye ikansubiza muri uyu mubiri kubera no kuvurwa kwanjye kwaragoye ariko aho mpagaze ndashima uwiteka ndashima imana irahera cyane imana isanganwa n'isanzure imana iriho kandi izahoraho iteka ryose imana iyoboye ishyanga ryayo kandi imana isobanukiwe ku muntu uwo ari we wese kubizamubaho ni ukuri ntakabuza tuzataha ntakabuza isi tuyiriho ariko tube tuyiriho tuzi yuko akanya gato tuzanayivaho tuzabashe kuzajya mu gitaramo cyabera kandi inshuti z'imana bwoko bw'imana
tuzabasha kuzanezerwa twageze ahera cyane. Twabonye Enoke, twabonye Aburahamu, twabonye abatubanjije bose, twabonye Yohana, twabonye Matayo, twabonye mukuru wa bose, twabonye Yesu Kristo yabasha kuduhoza amarira yose twigeze kuba twarira. Muri icyo gihe Mariko Uwiteka arambwira ati ngo nta muntu nk'Imana itazi, nta muntu Imana idasobanukiwe, ngo kandi ibiruhije umuntu wese ng'Imana irabireba, ngo kandi ngo nta muntu izahoza amarira atigeze ashobora kuba yarira akiri mu isi, ngo kandi nta muntu yahoza amarira ngo kandi atarize. Ngo niyo mpamvu mu isi ngo nitubabare, ariko ku Mana ngo tuzanezerwa, ngo kandi mu ijuru tuzanezerwa nta kabuza. Nagira ngo mbwire ishyanga isi yose, kugira ngo tubashe kumenya urugendo tugenda hanyuma y'ubuzima, urundi buzima, kandi ni umugenzi ujya mu bwami. Nifuza ko nawe waba uri umugenzi ujya mu bwami, tumenye urugendo tugenda tukiri muri iyi si, tumenye yuko ni iby'agahe gatoya. Umunsi dore urije, dore burakeye, akanya gatoya turi mu rusobe rw'ubuzima, turi mu rusobe rw'ubuzima, duhagaze kuri iyi si, ariko nitumenye yuko akanya gato uko tugenda dutambuka, n'abatubanjije uko bagiye batambuka ari nako natwe tuzatambuka, kandi nta na kimwe mu byo twatunze cyangwa mu byo twubatse mu isi cyangwa mu butunzi bwose twashatse, nta na kimwe kizabasha kuba cyaturengera muri cya gihe urupfu ruzabarwaje, kandi nta na kimwe kizabasha kuba cyaduherekeza mu gihe ubwami bw'Imana cyangwa umucyo w'Uwiteka igihe Uwiteka azaba yiziye. Twashimaga Imana cyane, nasenga kugira ngo tubashe kuzamurana muri ino sengesho, kugira ngo Uwiteka turebe kandi atwishimire nta kabuza. N'abananijwe n'umubiri nimukire mu izina rya Yesu, n'abananijwe n'ibibazo by'iyi si, intambara naho zagiye, ibiduteye ubwoba naho byagiye, ibidushikamiye naho byagiye, turi mu isi y'imifatangwe. Ariko reka mbabwire ishyanga ry'Imana, bwoko bw'Imana, umuntu wese wambaye umubiri, umuntu wese wambaye amagufwa, umuntu wese wambaye umwuka, umuntu wese wambaye buri rugingo rwose Imana yamuremanye, nitumenye yuko akanya gatoya nk'uko guhumbya twagenda, kuko tugenda twamburwa umubiri, tuzabasha kuzanezerwa kandi nta kabuza. Kandi hahirwa uwiringiye Uwiteka, ntazakurwa n'isoni. Uwiringiye Uwiteka, ntazakurwa n'isoni. Uwiringiye Uwiteka, nta kabuza ntazakurwa n'isoni. Kandi ngo icyo tubibira mu isi ngo nicyo tuzasarura, nk'uko ngo igihambiriwe mu isi mu ijuru kiba gihambiriye. Ngira ngo rero nongere mbabwire ishyanga ry'Imana, bwoko bw'Imana, nta kabuza dusenge mu kuri no mu mwuka, tutavuze ngo ndi umuki, tukaba abanyedini gusa n'amagambo, nitube ituro rya Kristo, tumenye Imana dusenga nyakuri, kandi tumenye yuko hari ijisho rihora ridukontorora, kandi hanyuma y'ubuzima turimo tuzacibwa urubanza, kandi byose bizajya ku mugaragaro. Rero niturangwe n'imirimo myiza, tuzarekeshwa n'agakiza k'Uwiteka ishobora byose, tuzabitsinze izabera, kandi tuzabashe kuzanezerwa. Mana nzima, Mana irahera cyane, Mana isangarwa n'isanzure, Mana wiremeye umwana w'umuntu ukamushyira muri iyi si, ndakwinginze kugira ngo ugendere ku ishyanga ryawe. Ndagira ngo Data wongere ugarukeho buri muntu bundi bushyashya. Ndakwinginze Data wongere Data buri muntu wese, Marayika w'Uwiteka wongere amugaruka bundi bushyashya. Data twagendaga twishakira iby'isi, ariko ndakwinginze kugira ngo Mana tubashe udushobozi, tubashe kuba twashaka ubugingo, kuko ubugingo nibwo buzabasha kuba bwakubona, ubugingo nibwo buzabasha kuzara mu maso hawe. Data Mana ishobora byose, ndakwinginze Data ubashe kuturwanira muri byose, ndakwinginze nyagura ku ngoma, turananijwe n'uyu mubiri turimo ariko n'iby'akanya gatoya, turarizwa n'ibyago biriho akanda n'ibyo mu kanya gatoya, ndakwinginze Data kugira ngo rero utuneshereze, Data twambike imbaraga muri byose, ndakwinginze nyagura ku ngoma kugira ngo ugendere ku isi yose, ndakwinginze kugira ngo igihugu cy'u Rwanda isi yose ubashe kuyihamaho.
ndakwinginze kugira ngo tugendere mu bushake bwawe kandi tumenye kuri Imana ibwa kabategeka bigakomera tumenye yuko Imana yanjye kuri Imana tubashe kugusobanukirwa uduhe umwuka w'ubwenge tubashe kugusobanukirwa ndakwinginze murengeze muzima kugira ngo tubashishe muri byose kugira ngo turengere muri byose kugira ngo natwe tuzabitsinze kandi tuzabashe kuzanezerwa nakabuza kugira ngo Imana uturinde mubi uturinde muri byose intambwe ya mbere ku buzima bwacu ibi yawe ya kabiri ibi yacu ya gatatu y'abamarika batugose imbere n'inyuma turahura n'ibitunaniza byinshi ariko nzi kuri hejuru ya byose turahura n'ibitushikamiye ariko nzi kuri hejuru ya byose tata data nzi yukurahera cyane kandi nakabuza ari busobanukirwa umwana w'umuntu kandi tuzabasha kuzanezerwa kandi uzatunejeze tuzabasha kuzarangiza n'urugendo tudatsinzwe utwereze umwuka wera twereze umwuka wera kugira ngo adushoboze ndakwinginze kugira ngo twereze umwuka wera kugira ngo aturwanirire muri byose ku byo dukora ndetse bya buri munsi tata data kugira ngo tuzabashe kuzarangiza n'urugendo tudatsinzwe ndasabye nizemagaze mu butwari mabwa nawe urakuzirakarama amena.